Nkwereke amafoto yawe uryamye wambaye ubusa, wangegerawe. Ariko uraje urarebye ngo Miki naramusebeje, ngo yafungije nyina aracarurumira. None rero kuko ibyo kumuvugaho birangiye, natatse kuri agacira birarura, cira birarura. Shumi, nakubwiye ngo cira birarura. Umaze icyumweru udakora, uravuze kubera ko umaze icyumweru ntakora. Miki niwe muntu ngomba kuzifatiraho. Captain, uzi kwireba se? Iri tariko uzi kwireba? Uyu ni nyitora mwavuga, ndaje mufisha na record bangu uburyo afite ama video mwararanye wanjijiwe. Ibintu byo kuzajya muza kuri social media mukigira abana beza, ndabirambiwe, ndabirambiwe, ndabirambiwe. Urajya ukoresha ipapuro bitari ibyanyabyo wabicurishije nisikanze mumereze mbumvishe video record ya wa mukobwa ngo man muri nibigoryi. Abantu mumenye ko ibintu byatugezeho cyaze mana wa sinakuvuga umuntu waturabuye bino bintu. Ndagukunda nubwo nari nakora ngo urimo, ndagukunda kuko iyo abatari wowe bino bintu byari guturika tutabizi. Ibi ni ibintu maze n'iminsi yo mvuga mu itangazamakuru, mbivuga mvuga ko hari abantu ari kugambanira aga. Iyi ni yazuza. Zuzu wanzoka we shinguka Yohana. Vayo vayo vayo. Hano yarari kwisegura avuga ngo uburyo nyine hano inkuru ndaziheraye. Ubundi hano batangiye bavugisha umwana bitanyita Uno, kuko barabizi ni umwana aga yafashije cyane aza no mu Rwanda twagiye no kumwakira. Baramwandikira bati, kuko iyi nibyo dore ni ibintu byinshi bagiye bacata. Baramwandikira bati, ubundi njye navuze ko ntazongera kukuvuga mana we. Baramwandikira bati ko urinjwa nze mbinyane mbibasomera, nibinakunda ejo mu kiganiro muzabibona. Nge wapi kabisa nyina hari ukuntu murengera mukagira ngo abantu nabo ni ibigoryi. Uyu dore ni Zuzu wa Sirimu yashyize ifoto yaga kuri profile. Kanze nongera urumuri rwose rongeye. Mwayibonye? Ndagenda mbibasomera, mbibasomera. Nari mana mbibasomera. Mu bigihumbi hano. Kuko mu regisi nuko abantu ugenda mu mapanaro nk'umugabo utaramenya no koga wangegerawe. Ngo muravuze ngo dukene ngo kurangiza ngagana Miki ngo bafatanyije bagera kure. Ishyari rizabica Miki, ngende uwo mukozi mbibabwiye, ishyari rizabica. Ngejo ndarekura video ya regisi y'urumogi. Mugende mumpimire. Munamushari man nakuntu maborokora muborokore kuri live yanjye. Akubyaciye mu gafeka account ndabizi uri hano. Uri hano. Kanze mbasomere ku bintu byose bya umuntu wese ushaka zino screen, zino message na nimero za Zuzu n'uwo Sirimu na Regisi mumubwire mbibahereze. N'ubundi yavuze ko nazongera kuvuga ariko kuri aga cira birarura. Cira urero rwa ruzi ngo kuko nagiye nkasebya Miki ngo yafungishije nyina gaceceka. Kanze mbasomere umana yanjye. No, hano cira birarura shumi. Cira birarura. Icyo kintu ugene nicyo. Aha. Uyu ninde wanditse? Uyu ngo yigize maneko. Ngo hano ngo yigize maneko ngo bashaka guca ku mwana bitanyita Uno. Yaramwandikiye ati hi Ono amakuru se twapfuye iki koko? Aramusubiza ngo ntacyo kabisa, kubera iki? Ahubwo hari deal nshaka mani, ndabizi kuri inshuti na ba Agato kandi twese duhuza nabo nibanga. Uri kumva ibintu byatangiriye azagende. Umwana amusubiza ngo izihe se mani ko nzi ko mudahuza. Aramwandikira mani mfasha uzadukorere deal tubeshyera aga ko utwite indaye kubera ko numvishe ko utwite ngo sinzi ibyo ngibyo. Muvuga ibyo mushaka mwabigihumbi mwabicyatanu ibyo ntago mbizi ngo twakomeje. Hano arakomeza. Wabonye hano ari kuvuga ngo aramuhereza 500,000. None Regis, aho ugirira ubwenge buke, gutekereza kwawe biba hasi, wagira ngo barakuroze. Ari ukukubona ugenda wumva ngo ari nka bya bindi wakoze. Ndibuze rwo uri buvuge kuri agacira birarura shumi, cira birarura, cira birarura, cira birarura, cira birarura. Record ndaje nzibakinira. Wowe ubwawe baravuga ngo wararanuga umwana afite amavideo, nuko mwazanye ba Fera Music n'abandi batarimo. Wavuye kuri live yanjye, ndababoroka, ndababoroka. Mwari yarengereye, yaramenyereye gusebya njye. Hara warengereye, wari umaze igihe warabuze views. Nimba bikunaniye, usubire iwanyu hano Kicukiro mu Gatenga, ujye kuba muri ya chambrette uri man, usubireyo. Ariko ibyo bintu by'ishyari ryawe no kuba ukuze mu mutwe gusa udatekereza, si ubwa mbere nkoze live mvuga nabi. Ariko kuri abantu muri kuzana udufake account agabo, mana mumbabarire, sinshaka kuvuga nabi, ariko hano warengereye, warengeye. Muragiye mukoze ibintu, mugize ibiti, mugambana undi mwana, mugize mute, mugize mute? Sirimu nazuze ubwenge buke mwagize, mukongera mukagira ubwenge buke, ni uguhamagara aga tukabarecordinga. Nibwo bwenge buke mwagize, nibwo bwenge buke mwagize. Wowe ni agafake account kukabona. Ndaje ngo mutinge chérie, ntago ndi bukuboroke, no kuko nshaka ko ibi bintu mubyumva mwese. Wowe uragiye ngo uriteretse ngo ukoze ikiganiro, so none urumva ngo ukeneye ngo ese we umugabo nutera inda ye kutayitera? Kutayitera, kutayitera. Mana, mushaka inkuru yose, video nayibakore kuri YouTube channel, mana muyirebe. Umuntu ukeneye, nimba mukeneye record, ndakamufisha mbanze reka mbarobeshe kuri record yanyita uno ari kubatuka bwa mbere. Nimushaka, hano mfite record y'iminota 11 y'uwo Zuzu Sirimu Regisi, ako kano kana ngo noneho ni Zuzu. Wowe urabizi ukuntu waje nk'umufana, barakurecordinga Natasha ngo ushaka kundoga, ndabimenya, ndaguhunga, nkwegezayo ngo twabateye copyright, ngo murashaka kuturangiza. Umurangiza abandi mwe ukora iki? Umugabo wawe asigaye agira views 100, 200, yabuze icyo kugutungisha. Ntugisuka, uhora n'imisatsi. Ariko man, ndabizi mwese muri hano muri mu dufake account icumi nabatayemo. Ubu ibintu byo kuzajya umuntu abihorera, kanze kambumvisha. Ariko record ya Zuzu yiyamagishwaga, ntabwo ibintu mbirimo, maze iminsi ndi kuri Coartem, ngo nyitaho, ngo yarampamagaraga, ngo akambwira, ngo akanyereka video ngo aryamanye na Regisi, ngo Fera Music n'abandi. Kambibumvishe mwumva uwo mukobwa, mumyumvire uwo mukobwa ngufi. Ariko man, yewe we, yewe we, ariko mana, mwumva uwo mukobwa. Regisi, watuje, izawe tuzishyire hanze ejo bundi utemana n'umukobwa, tuzishyire hanze, tuzishyire hanze. Wakishyuye Sadiki na Olivier ntibagukoreye? Yowowe, ndashaka kubagereza ahantu avuga ngo Ari mu Rwanda amaze simu sirimu yashakaga no yashakaga no noneho umwana baravuze ngo Mike yajyaga ajya gukina ngo gukina. Hano ngo yari guhereza, ari gutanga amakuru. Nta mugore utekereza mutwe utari. Ndaje mbwumvisha avuga ngo abereka ngo video zande na Regis, za Regis nande. Ngo igicucu wowe, ngo ngende, ndavuga ati nta kintu ushumika chérie, tuzi uri mugufi, twarahuye, ntabwo aga yaguhengamira, kandi harabura abakobwa benshi bakina filime, nirirwa mbibona. Hano ari kuvugana n'umugabo wanjye. Gusarira aravuga ngo yaradusigaga, ngo agasanga ari kunsegura ibyo gusa. Sirimu yari ari kubyumva, tukarwanira phone. Sirimu ati nyamara gushaka gutagatirwa ati iriya famille iri gushaka Mu gasozi. Nkongera nkibaza ni afite amafoto ari gusomana n'uriya muhungu muri Fera, uramubona muri screenshot. Ari gusomana n'umuhungu wo muri Fera Music. Abo nabo babijemo kandi sinabakata hasi, njya babwiye mujya gusomana. Ndi bubwiriza ari muri screen ya phone, nkambwira si agakwatsi nka screenshot, akabona harimo umuhungu w'inzobe wo muri Fera Music, yavuga ngo iki? Akambwira ngo nabidanje, abantu wese aryamana nirangirwa umugore, nkavuga umugore kandi n'uri kwita gutyo. Mana, byarambabaje ko nafataga screen record nijoro.